twongeye kubasuhuza. Aha ni kuri Ndak TV. Filime tugiye kubagezaho ni filime yitwa Cashback. Muri iyi filime haba harimo umusore ufite imyaka 25 witwa Ben, wifite agasura nk'akabana kandi yasaga nkaho yitonda. Gusa agasura ni kabashuke kuko yari afite ubushobozi bwo guhagarika isi akaba yakora icyo ashaka cyose ntihagire umubona. Ubwo yahagarikaga isi yikundiraga gukorakora ku bakobwa no kubashushanya bambaye ubusa. Reka turebe uko byatangiye bagira ubwo bushobozi bwo guhagarika isi. Ben yari umuntu usanzwe nk'abandi bose, ubona yari afite imbere ye heza. Gusa yikundiraga gushushanya. Gusa yari afite umukobwa bakundanaga witwaga Suzy, ukundaga kumubwira ko ntacyo azigezaho akanamutuka ibitutsi byinshi. Ben yaje kubona ko atazashobokana nawe, amusaba ko batandukana. Bakimara gutandukana, Suzy yahise yibonera undi musore bakundana. Ben atangira kujya abona Suzy bakundanaga asomana n'abandi basore. Kugira ngo amwibagize, yahise afata isomo ryo gushushanya kuko ari n'ibintu n'ubundi yakundaga kuva kera ariko adashushanya neza. Gusa akigera muri iryo shuri yashushanyije umukobwa, umwarimu aratangara cyane. Ben yaratashye gusa nijoro yajya gusinzira akabura ibitotsi kubera gutekereza Suzy batandukanye. Ben yatangiye kumara amajoro menshi adasinzira, bigera aho bimuviramo kugira agahinda gakabije. Ben abonye bimurenze agira ahamagara Suzy bakundanaga, amusaba imbabazi ndetse amusaba ko basubirana. Gusa Suzy yamubwiye ko bitashoboka ko basubirana. Ibintu byatumye Ben agira agahinda kenshi gakomeye. Ben abonye bikomeje kwiyongera, atangira kujya yifuza ko yahagarika isi maze akirebera abakobwa bambaye ubusa. Yatangiye kujya asoma ibitabo akanatembera mu yindi mijyi mu buryo bwo kugira ngo yibagize Suzy no kugira ngo igihe kibe kitambuka. Gusa byagera nijoro akabura ibitotsi ijoro ryose. Atangira kujya atembera mu ijoro akajya mu maresitora no mu mihanda wenyine nijoro. Ijoro rimwe ari mu iduka, abona iryo duka bamanitse itangazo ko bakeneye umuntu ukora ijoro. Ibintu yahise yishimira kuko n'ubundi yari yarabuze ibitotsi. Atazuyaje yahise asabamo akazi. Umunsi ukurikiye yahise akoramo ikizami ndetse aranatsinda. Akazi barakabonye. Ibintu yishimiye cyane kuko yiyumvishaga ko bigiye kumwibagiza agahinda yari afite. Yahise atangira ku kazi, atangira kujya yitegereza abakozi bakorana uburyo baba babihiwe bareba ku isaha buri munota kugira ngo barebe iminota basigaje. Umwe mu bo bakoranaga witwaga Sharon Ponte, we yari ateye bitandukanye kuko yakoraga uko ashoboye ku buryo atareba ku isaha kuko yizeraga ko natayireba amasaha ari bushire vuba. Hanyuma hakaza undi nawe bakoranaga witwaga Barry Brickman, we ntiyitaga ku by'akazi, yabaga yitemberera ku kagare. Hakaza undi witwaga Matt Stevens, we yakundaga gukina cyane kuko hari aho yafataga iby'umukiriya yahashye akabigurana n'ibindi yishakiye. Umuntu utaritaga ku gihe wenyine yari boss wabo kuko yabaga yivugira uburyo ari umukire, ibintu yavugaga ijoro ryose abakozi bakageraho bakarambirwa. Hanyuma Ben we yatangiye kujya yitandukanya n'igihe agahagarika isi ku buryo ari we wenyine ubasha kugenda. Gusa kugira ngo yibe amafaranga cyangwa ngo atware ibindi biri muri iryo duka, yatangiye kujya yambura ubusa abakobwa bari muri iryo duka akabashushanya. Yarangiza kubashushanya akongera agahita akozanya intoki ze, isi ikongera igasubira mu buzima busanzwe. Ben yahise atangira kwishimira ubwo buzima ndetse n'akagahinda gakabije yari afite karashira. Ijoro rimwe Ben yasanze umukozi mugenzi we Sharon aho babika ibintu. Ben akaba yaratangiye kumukunda ariko agatinya kubimubwira. Gusa mu gihe bari kuvugana na Sharon, ahita arya ku mugati wa Ben yari afashe mu ntoki. Ibintu byamushimishije gusa ntiyagira icyo amubwira. Ben yahise ahura n'aba bahungu babiri bakorana. Umwe muri bo avuga uburyo azasohokana na Sharon bakajya kureba filime muri weekend. Ibintu bitashimishije Ben, atangira kwibaza uburyo atajya ahirwa n'abakobwa. Yahise yibuka kera akiri umwana, umukobwa yakundaga yari umuhanga mu ishuri, abana bose bamukunda. Umunsi umwe aza gukora impanuka aravunika, aza mu ishuri afite sima ku kaboko. Buri munsi abana biganaga bandikaga kuri ako kaboko amagambo yo kumukomeza, gusa Ben we kubera yamukundaga agatinya no kumwegera. Hashize iminsi yakuyeho ya sima ku kaboko, aza gusanga yarameze ubwoya kuri ako kaboko. Ibintu byatumye abanyeshuri bagenzi be bamuseka, atangira kurira. Aho naho Ben yashiritse ubwoba, amujyana ku ruhande amubwira ko atazigera amuseka ko ndetse azamuba hafi muri byose. Byahise bituma umukobwa amukunda ndetse baba inshuti zikomeye ndetse baranakundana.
Umunsi umwe uwo mukobwa yegereye Ben amubaza niba ashaka ko basomana. Ben yahise amubwira ko abishaka ndetse cyane. Ubwo bahise baha ahantu umunsi bazasomaniraho. Ben yaratashye kubera kwishima, akajya abura ibitotsi atekereza uko bizaba bimeze nibasomana. Umunsi wo gusomana ugeze, Ben yarabukereye ahagera mbere. Ategereza wa mukobwa gusa aramubura, atahana agahinda gakomeye. Umunsi ukurikiye yagiye ku ishuri asanga umukobwa ababyeyi bamwimuriye mu rindi shuri. Uwo munsi nibwo bwa mbere yagize agahinda gakomeye. Tugaruke mu biri kuba. Boss wa Ben yateranyije abakozi bose ababwira ko yateguye umukino n'inshuti ze, gusa abakozi bose ntibabyishimira. Ariko kuko nta yandi mahitamo bari bafite, baremeye bajya gukina. Bageze mu mukino kuko batari babimenyereye, baratsinzwe ibitego 26-0. Ubwo Ben yabonye batsinzwe ahita ahagarika igihe yigira mu rwambariro, gusa kuhagera kwe yatunguwe no kubura umuntu wari uri mu rwambariro utarabashije guhagarikwa n'ibyo. Ben gusa yahise yiruka ahita abona ko hashobora kuba atari we wenyine ufite iyo mpano. Gusa yahise yongera asubiza igihe uko cyari kimeze, basubira muri wa mukino. Bagezemo umwe mu bakozi yateye ishoti rikomeye rikubita boss wabo mu maso, ubwo ahita ava amaraso, bahita bamwirukankana kwa muganga. Ubwo bavuyeyo Ben yatumiye Sharon bakoranaga kugira ngo basangire banamenyane. Ubwo Ben yahise anamenya ko nta muntu bakundana. Ubwo Sharon yaje kubwira Ben ko akunda umuntu ushushanya, gusa Ben ntiyamubwira ko nawe ajya ashushanya. Ubwo bavuye aho aramuherekeza, agiye kumusezera Ben abamusomye ku itama mu gihe umukobwa yishakiraga kumenya. Ubwo umunsi ukurikiye boss wabo ku kazi yabatumiye mu kirori cyari kubera iwe. Nuko Sharon ahita ajya kubaza Ben niba bajyana. Ibintu byashimishije Ben cyane, abyemera atazuyaje. Boss yahamagaye abahungu bose bakora ababwira ko agiye kubagabanya imirimo. Ben bamuha akazi ko gushaka umuntu uzababyinira mu cyongereza bita umustriper. Kubera ko ataraziranye n'abantu benshi, byaramugoye kumubona. Gusa yibuka ko afite inshuti ye ikunda gusohoka, ajya kumusaba ubufasha, gusa nawe amwemera ko yajya muri icyo kirori kuko yari umuntu ukunda ibirori, yabisamiye hejuru. Nuko mu gihe bari gushaka umuntu uzababyinira mu kirori, Ben yakiriye telefone imubwira ko hari ikigo gikomeye gikorana n'abantu bashushanya cyakunze ibyo ajya ashushanya, gusa ntiyamenya ko ari bamwe muri ba bandi bakorana bari kumubeshya. Nuko n'ibyishimo byinshi agiye gufata Sharon yamubwiye ibyabaye ko hari abantu bakunze ibyo ashushanya. Sharon biramushimisha, nuko bahita bajya muri cya kirori cya boss wabo. Ubwo mu gihe bari mu kirori, Ben asanga wa mukobwa yakundanaga nawe mbere witwaga Suzy nawe ahibereye. Ubwo Suzy yatangiye kumubwira uburyo yifuza ko biyunga, gusa Ben amubwira ko bitashoboka kuko yamaze guhura n'undi mukobwa kandi ko mukunda cyane. Ariko Suzy akomeza kumubwira ko akimukunda. Ubwo Suzy ahita amusoma. Mu gihe ari kumusoma yasanze Sharon ari kumureba, ibintu byamubabaje ahita asohoka yiruka aritahira. Nuko Ben ajya kwa Sharon kumusobanura uko byagenze, gusa Sharon atangira kumubwira nabi, ahita yibuka ibyo yaciyemo byose, ahita amureka arigendera. Gusa yongera asubira muri bya bihe bye byo kugira agahinda gakabije. Nuko Ben yahise ajya kureba cya kigo gikomeye yari azi ko cyamuhamagaye. Gusa kuhagera bahise bamubwira ko batigeze bamuhamagara. Ubwo Ben atangira kurira imbere yabo. Ubwo agiye kugenda babonye afite ibishushanyo mu ntoki, bamusaba ko yabereka. Babibonye batunguwe no kubona ko ashushanya neza, ubwo bahise banamutumira mu imurika ry'ibishushanyo rizaba. Nuko Ben ahita yohereza ubutumire Sharon ngo azaze muri rya murika rizaba. Gusa kuhagera yasanze ibishushanyo byose ari we yashushanyaga, biramutungura. Ubwo yahise abonana na Ben ahita amusobanurira uko byagenze muri cya kirori, gusa Sharon yahise amubwira ko adakeneye ibisobanuro kuko yabyiboneye ko amukunda kubera ibishushanyo bye ari byo byari byuzuye aho ngaho. Muri iryo murika ubwo bahise basomana. Ubwo Ben yahise yongera ahagarika ibintu byose, gusa ntiyahagarika Sharon kugira ngo bishimire urwo rukundo rwabo. Ubwo bahise bakomeza gusomana, ari nako filime yacu irangira. Turabashimira abantu bose tubana, mukore subscribe kuko filime tuzajya tuzibaha ku bwinshi. Bye bye.